muri bene abo harimo abo kandi ibyo ni wowe uri bufate ikaramu ugatangira kwiga kwandika i mutari kumwe, ukandika u mutari kumwe, ukandika o mutari kumwe, ukandika a mutari kumwe, urandika e mutari kumwe. Barakwitaza kubera ko igihe kigushize aho buri wese akureba, kandi igihe kikuzamuye wenyine, andi maboko warayibagiwe. Imana iravugana nanjye ngo iguhamagara, suko wari umeze, subira ku rufatiro hariya usenga Imana, wegera Imana iguhishurire iby'iminsi y'urubura ugiye kwinjiramo. Uwitwa inshuti yawe uramubuze, wifuza amavuta yawe ntabwo yemewe. Impamvu ni iyihe? Niba umupagani yaranze gupfukama, umubwiye ngo pfukama, imitima yinangiye se, imitima yinangiye bakubitanye na Sawuli amaze imyaka 38. Abimitima yinangiye, nimba yaramubwiye ngo pfukama umupagani aririmba indirimbo z'isi napfukame, wowe urame ngo pfukama bamuvandimwe. Oya, ntabyo gupfukama biraha, nzapfukamira Uwiteka Imana, nta kibazo. Nohe nyitegereza mbikubwire, kandi ni message iremereye, kugira ngo nujya kwiga uhere muri materineri, ntuzavuge ngo naga Imana yabivuze. Kandi uriga materineri uyimaremo iminsi 3, nuyivamo urajya muri primaire, nabwo umareye iminsi 3. Iyo gishaje gitakaza imbaraga zo kuguruka iz'amaguru, ariko kiyumvamo akanyabugabo kikaguruka. Iyo kikiguruka cyita kiribwa, kuko mu masomo mu mashuri umusamanzu kiwize nta somo ryo gutoranya uruyuki ruvuye gutara n'ibimonyo byagurutse bibizi ko bifite amababa kandi bishaje. Umusamanzuki icyo ushinzwe ni ukwasama. Donc icyo nshatse kuvuga, ndagushimiye nk'umuhanuzi, Imana iguha umugisha ku bwa message umaye, ngiye gusenga. Oya Nohe, garuka mu kiganiro. Izo ni intege nkeya kandi na manota make. Oya garuka, ubuhanuzi urabwakiriye, garuka dusoza ikiganiro nta kibazo. Ese urashaka abagore bangahe kufite undi? Mugaragaze rero, sibyo mugaragaze. Je mu kiganiro kufite umudamu ufite umwana w'umuhungu, ibintu binyure mu mucyo w'imyaka 4. Baretse gatoya, baretse gato. Nari mvuye mu kiganiro, uyu mwana nanjye nagaragara, banjyane muri gereza. Gereza so kubyara se umva. Je ntabwo ndi umuhanuzi w'u Rwanda gusa, ntabwo nterwa ubwo ko ndi umuhanuzi w'isi yose, kandi Imana iranze. Aka kanya niyo nanapfa, nabwakiriye pe. Message nziza irimo n'imuguro, ariko ahageza ahantu aragukorogoshora, ateye ibuye mu gihuru havamo ikintu. Ndashaka kumenya ibi bintu. Umanika gati wicaye, wajya ukamanura ugahaguruka. Nta hantu uzamuhungira no kuba witwaza ngo amategeko y'igihugu ngaho wasezeranye. Ndakwibutsa ko ababyaye bose batasezeranye, ahubwo se umwana wa uriho ngo bakunzanire, muzani nta kibazo. Uvuga ngo yamenye izina ryanjye, Imana yaguhaye izina ryanjye, nta kibazo, uri profete. Nta kibazo, uri profete Nowe. Mbivuge ngiri muzima, sinzigera nemerera umuzimu uko yicara ku ntebe y'Imana. Mbivugiye mu kiganiro, uzima mvu mbivuze. Zamura cyane
mbifurize ibihe byiza mwese abadukunda namwe mudukurikira. Mbifuriza amahoro Kristo atanga abe muri mwebwe kandi muyahorane. Ndishimye cyane kubw'uyu munsi kuba ndi kubasha kuvuga nibye agaciro gakomeye cyane. Hari benshi batakiriho kandi ntago ari byo tubarusha, n'ubuni Imana itugirira. Rero reka rero mufashe dushima Imana, kandi nishimye kuba ndi kumwe n'abavandimwe babiri n'abahanuzi bose. Profete Byukura Noheli official yanafunguye YouTube channel ubu ngubu, ntabwo ayifunga ariko yarisanzwe iriho. Ahubwo nibwo nabonye ko uyu munsi yongeye kuyibyutsa. Hari indirimbo maze gushyiraho, muraza kwisura Profete Noheli official, muraza kwisura. Kandi turi kumwe na Profete Zakayo former mbeba y'inzungu. Ni uburyo nk'ubu ngubu tuyogana mu kiro kiganiro. Maze iminsi nifuza guhura na bano bagabo bombi, byaramvunye cyane. Nabwiye Profete Zakayo ati muvandimwe uboneka ryari, kubera ko bari maratazunguza moto vuga ngo abana abone ibyo kurya niba byose kumufatisha, ariko Imana imumisha kwitanga. Byukura nawe yavuze ati kubw'uyu munsi kubwa mbeba y'inzungu, kubwa Profete Zakayo ahakera ni mbeba y'inzungu. Si yandi muvuga gute basohoyo washize hanze? Iravuga ngo aho nari ntuye ntabwo ariho nyituye. Yesu yaranyimuye. Abumva ko natarongora, abumva ko natashaka, oya bavuga natawa. Ibyo navuga byose. Oya tuvuga ikinyarwanda. Abumva ko ntashaka. Urutyo. Are you ready? Yes, I'm ready. Bamenye ko Yesu yanyimuye mpinduriye amateka. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe cyane. Urakomeye. Ndashima Kristo. Reka nkuhe akakanya kugira ngo unyakirire Profete Zakayo. Twakiriye umukozi w'Imana kuri zicano ziri hano ku Mpanuro TV, ndetse no kuri icano ndi kubona hano imbere yacu. Profete Noheli official. Turamwakiriye, nanjye niyakira mu izina rya Yesu. You are welcome papa. Thank you. Profete Zakayo umeze neza? Ya meze neza, ndashima Imana. Nishimiye kukubona kukwakira muri kino kiganiro cyacu. Ngire ngo ni by'agaciro gakomeye cyane tugiye kubana. Ngire ngo ngiye kuba kano kanya suza abantu badukurikiye, na byiza cyane ko twibwirana, maze unamfashe dusengere kino kiganiro kugira ngo dusabe umwuka wera azatuyobore, tutaza gutandukira ngo dutane usange twayobesheje n'abadukurikiye. Ya nitwa Hategekimana Claude. Ndabashuhuje mwese abazareba iki kiganiro cyangwa se abari bukirebe ubu. Hanyuma munyemerere dusenge. Turagushimiye kuri Imana yacu bwite, turagushimiye ko ugendana natwe amanywa n'ijoro. Numwanya w'ikiganiro, ikiganiro uzaba ari wowe wenyine ukiyobora, kandi buri jambo ryose rivugirwa haribe iriguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe cyane. Ndishimye cyane kandi nizere ko byose bigiye kuza kugenda neza cyane. Ntago turangaha kubwo gukabya cyangwa se kubwo gutwika nkuko bamwe yenda bashobora kubikoresha mu nyungu zabo bwite. Turi hano kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, kuko duhagaze aha ngaha nta muntu uvuga ko hanurira Satani. Mwese mutwe abahanuzi b'Imana kandi natwe turi abana b'Imana. Reka byose tubikore kugira ngo twubahishe izina ry'Imana, byose bigende neza cyane. Icyambere cyo kiriho abantu benshi cyane navuga ngo barangajwe nacyo. Benshi cyane bahugiye kureba ndetse no kwita ku by'urukundo Byukura afitiye uwanyana Assia. Byanatumye anavuga ko ari Imana yamutumye, benshi bakamya ko atari Imana yamutumye mu buryo nk'ubu butandukanye. So ngire ngo n'ubwa mbere Profete Zakayo ndaza gukoresha izina Hategeka kubw'uyu munsi. Ubutumwa Byukura no kakuzana kuri uwanyana Assia, wabwakiriye gute? Hari benshi bavuze ati uyu mwana arihuse, uyu mwana yiraririye, igituza Theogene yaryamyemo ntabwo Noheli yagikiniramo. So for today, uyu munsi wowe ku ruhande rwawe version yawe ni iyihe ku buhanuzi Byukura Noheli yahanuriye uwanyana Assia? Ubwo buhanuzi yabuhanuriye hehe? Kuri YouTube channel imwe gutyo, aho yavuga ko ari Imana yamumweretse nk'umugabo we yabonye impeta mu kirere, yikaragira no pa kabagahuye n'umunyotsi, impeta bigiye mu mwanya wayo, kuko nubundi ngo impeta yari yamaze kuvamo kare. Nagira ngo numve byari byose izi trend ziri hanze hangaha urakurikirana byose, wowe wabifashe gute mu ruhe ruhande nk'umuhanuzi? Wabonye ari Imana mutumye? Wabonye yari izanye bimeze bite? Anyway jewe uko mbibona, haryo wambwiye witwa Noheli Byukura.
izina Hakiza ninde iwanyu bita Hakiza? Hakizimana gutyo ninde? Iyo ni iryanjye. naryo ni irye Cyane muri social media riranazwi. Kuko hari ibiganiro bya kera nagiye nkora ubundi byukura bagirane. Urabizi we twatangiranye kera pasi. N'izina ry'indirimbo nakoze irahitinga cyane. Bahita banyita byukura bagirane. Ndavuga muri social media cyangwa se muri ibi bihe turimo, reka nkunde gukoresha izina nibwo kuko ari abantu banamuhamagaraga. Abahanzi benshi twaje tubona aba bose babireba, tubona benshi baje bitirwa amazina y'indirimbo zabo. Ariko ngira ngo mu bihe by'ahambere tugitangira gukorana navuga ko nitwa Kizimana Noheli. Subizi se? Niko nitwa. Hakiza ni izina ryawe? Kizimana Noheli niryo zina nakoreshaga kera. Kera ubwo ni ryari? Kera ni ryari? Ahahise none reka tuvuge gutyo kugira ngo byumve neza. Hakizimana reka mufashe mwunganire ni izina ry'ababyeyi twese nkuko bitwa Hategekimana Jean Claude, nkuko nitwa Kwizera Pacifique, gutyo buri wese na amazina y'ababyeyi. Nubwo ugenda nkuko uyu munsi Imana kwise Prophete Zakayo, nkuko nabagize igihe kitwa mbeba y'inzungu mu rwego rwo kugira ngo nutwo twitiriro nk'utwo ngutwo, ariko Hakizimana Noheli niyo mazina y'ababyeyi bose. Nubwo nyina musakira uruhinja. Mbere yuko nza muri iki kiganiro, umusibeje uyu mugabo naramusengeye. Niriwe ku Muhima hariya. Yego. Kuri ADPR. Iryo zina ryaje inshuro 3. Ariko ririya zina Hakiza riza, urabona iyo wanditse Hakiza hariya hari a ihera ho hazagaho a enye. Noneho nkabona buri a ishibutseho ishaka ritoshye, ariko ishaka ry'amamera. Ngiye kubona nkabona ayo mahundo uko ari ane ntabwo afite gisarura, nta n'uyashaka. Mbona Hakiza, Bazimana ibya Hakiza ni ibiki? Wari uri mwiyerekwa? N'iri joro mu masaa 9 gutyo na 40 Hakiza iryo riragaruka. Yego. Hakiza rero Hakizimana igihe ngiye kubikubwira mbisanishije n'isi. Isi ngiye kukubwira uyumve neza, sibyo? Nisi kubita wakowe ku manywa y'ihango, nisi kura amenyo umugabo akaba amapengu, nisi y'umukorogo kanyanga mu muhogo, nisi ifata umusori kamuvuna umugongo, nisi cukurira umuzima ataranahagera icumbikiye abantu bifitiye imigera. Isoroma hitabi byigasarura hitahinze, nisi ahamarira y'imfubya ashoka buri munsi asaba kawunga gahatwa igipfunsi. Turi mu isi yarwo naho uyoba gatoyo ugapfa nk'igikona. Nisi y'imiturirwa igoswe n'ibiturika, nisi y'impinja zuzuye agahinda, zimwe muri toyi, izindi muri rigori, izindi muri puberi. Nisi mirabazima bagenda ntibagaruke, nisi y'urukungu rukurana n'amasaka, urukundo rwarashize ikibi kirabyibuha, ujye ubwira Imana ngo Mana ndindi isi nk'iyo. Turi mu isi yarwo naho uyoba gatoya maze isi kakona. Turi mu isi yarwo mu mwanya wo kukonsa bwayira konka. Isi gutoje gusimbuka, aho usimbukiye iw'abandi. Iw'abandi utangira gusandagiza ibyo uhasanze. Icyo gihe isi kwitura kuguterura ikagucomeka ibere. N'ubu umuntu nyamuntu uzayakurura, uyajundika isi ni gusakuza uzaceceke, nikurambirwa uzayacire. Nuyamira uzijuta kandi uzatura umubi w'umuruho. Isi izagushyira ku rutaro ikugosore kandi izakubonamo incenga. Cyo Kinyarwanda ko gikaze muhanuzi.
hari suri kubyumva rata. Ibihurimo ubu uko ari amahundo yabaye amamera, ntabwo amamera bayatera ngo amere. Niyo mbuto ufite mu biganza, kandi aho ushaka kuyitera ntabwo ari iya mamera amera, niko Imana yambwiye. Nohe icya kabiri ndacyakomeza message. Icya kabiri witonze. Isi iraguteruye, kandi koko iri kukonsa. Wakabaye urira, kuko mu minsi isi yari gutwise ntabwo yigeze ikubwira ko nuvuka uri burire, kandi ugomba gukuruganya kandi ugapfuniha. Icyo nugisimbuka uzapfa uhagaze, icyo nugisimbuka uzapfa mu mwuka wera. Uriya mudamu wa Pastor Theogene nyakwigendera, birashoboka ko ufite icyifuzo, ariko nshingiye ku makuru Imana yarayimpaye, usibye nawe n'abandi bagize icyo cyifuzo. Ni icyifuzo niyerekwa. We yavuze ko ari Imana bimweretse, ariko uri kubyita icyifuzo? Oya, ndavuze uyu nguyu usibye we, ubwo ndabivuga nshingiye ku makuru je nabonye. Usibye wowe n'abandi bari bafite ayo makuru ari muri uwo murongo wo gushyingirwa uwanya na Assia, nta bihari. Kuko igiti wari urimo n'izina ryawe Hakiza na Assia ntibihura. Mbere yuko utekereza Assia, hari message Imana yaguhaye yo kubwiriza abanyabyaha bakihana. Ntabwo iyo message wigeze uyitambutsa. Imana itarakubona aho igushaka, ari amahundo y'amamerane ukayashyira hasi, kuko nta hantu uzayatera, nta n'ubushera bazayanywamo. Ntabwo amahunda ane bayanywamo ubushera. Nukomeza kubisunika, buriya uko usatira izuba niko rirushaho kugutwika. Ikimonyo ntabwo kiribwa. Niyo giciye mu isafuriya y'ibishyimbo bucya byanutse. Ikimonyo iyo cyinjiye mu cyumba uraramo, icyo cyumba kiranuka. Ariko ikimonyo kiri mu bwoko bw'imiswa n'amashwegegeni. Mu gusaza kw'ikimonyo kimera amababa. Nohe nyitegereza mbikubwire, kandi ni message iremereye, kugira ngo nujya kwiga uhere muri materineri, ntuzavuge ngo ntago Imana yabivuze. Kandi uriga materineri uyimaremo iminsi 3, nuyivamo urajya muri primaire.
nabwo mariye iminsi 3. iyo gishaje gitakaza imbaraga zo kuguruka iz'amaguru, ariko kiyumvamo akanyabugabo kikaguruka. iyo kikiguruka cyita kiribwa, kuko mu masomo mu mashuri umusamanzuki wize nta somo ryo gutoranya uruyuki ruvuye gutara n'ibimonyo byagurutse bibizi ko bifite amababa kandi bishaje. Umusamanzuki icyo ushinzwe ni ukwasama. Katonda wensi ntabwo arasoza, reka twumve. Wenda ngejeje aho kuko message iracyakomeza. Ambwira hadasobanura ugende ku izina hakiza. Kandi byukura bagirane enda uramfasha kugira ngo bigende neza. Imana igumugisha Prophet Zakayo. Turi mu kiganiro ariko kiganjemo ikinyarwanda cyumva bake kizimije cyane. Kugeza aka kanya Prophet Byuka ugeze kuki, wumvisemo iki mu byo uyu muvandimwe musangiye umurimo akubwiye? Icyo nabivugaho, avuze ko Imana yamweretse izina hakiza cyane ko sinabishidikanya ngo mve ngo si Imana yamutumye nkuko atashidikanya ko atari Imana yantumye nanjye. Uko mvuga ngo Imana irambwiye cyangwa se irantumye, niko nadashobora kurwanya umuntu w'Imana. Nge ntago mbere yo kurwanya abantu b'Imana sindi Goliyati, kuko ndi umukozi w'Imana. Ikindi sinshobora kurwanya umuntu ngo mubwire ngo si Imana yagutumye. Kuko iyo urwanyije umuntu ngo si Imana yagutumye, nawe je Imana gutegurira bazakurwanya mu buzima bw'ejo hazaza. Kuri message amaye yambwiye ko ari Imana imuhaye. Imana ishimwe ko yamuhaye iyi message. Hanyuma nanjye nk'umuntu w'umunyamasengesho, Bibiliya iravuga ngo ubuhanuzi bugenzuzwe ijambo. Kabiri pe ahagejeje ari mu murongo. Oya, sinava ngo ntari mu murongo cyangwa nta urimo, ahubwo message ye nari ntegereje ko ambwira ati ndayishoje yose nkuko Imana yayimpaye. Nkarinzaho amagambo 2 cyangwa 3 ubundi nangiza nkagira ne nkagira icyo nongera ubundi nkajya gusengera ubuhanuzi umukozi w'Imana maye. Imana igumugisha umukozi. Prophet Zakayo komerezaho kugira ngo yumve furu package y'ubuhanuzi bwose, maze ubundi nawe agira icyo. Ikindi nakongeraho gito, ko umuntu isukonja ntabwo nkonje nese nabaye iki. Waba uri kumwe n'umuhanuzi w'Imana ugakonja, waba uri kumwe n'umuntu Imana yagutumyeho ukagira ikibazo, ahubwo buriya umuhanga wo kumva ntabwo ahita atera hejuru, ahubwo umuhanga wo kumva niyo umunyeshuri yicaye mu ishuri mwarimu ari kwigisha amuhanga amaso akamutega n'amatwi, ntabwo asakuza. Rero niyo mpamvu ahubwo wenda namusaba akantu gato mu buhanga bwe nkuko Imana yamutumye. Buri umushoferi niwe wongeramo vitesse n'akariro kugira ngo imodoka yihute. Imodoka iguha sinyare ukumva ko icitse intege, shoferi nakatavuga ati it's the time to engage. Gushaka kubivuga gutya kugira ngo kubwe igihe dufite dukoresha igihe neza. Nicyo dukoresha igihe neza, igihe tugitware neza, nicyo kintu ushaka. Naho bundi ntabwo nava ngo si Imana yamutumye. Oya urumva wisukonja niba Imana uburetse gatoya byuye ngo buretse nyumve muvandi. Ntabwo njya nkora ibiganiro by'amatiko, ngira ngo warabibonye ibyo wakoze waje kugira igihe urabyihana. Yes, sinjya nkora ibiganiro by'amatiko kuko bibaye n'amatiku abadukurikiranye barabizi ko nta gikora amatiku, babona mvuye mu kiganiro nkigendera. Kubera iki singikunda amatiku, ahubwo reka umuhanuzi musaba ashyiremo agatege asoze message mushimire ko asohoje ubutumwa, cyane ko njewe rwose ndanagushimiye ngo hayi n'uburenganzira uyimaye kuri kamera. Uko niba watanze watangiye kuri kamera. Ariko njewe nabisobanuye, nayitanze nta bushobozi mfite bwo kuba nagira kuri uyu muntu, ariko yari amaze imisa mbona anafite ubushobozi. Rero nkuko mbimwemereye reka yitambutse nindangiza ndashyira ikintu kiko gusaba umugisha kuri. Njye natekereje ko kubera ko yamaze gukubwira mu byo amaze gukuramo, harimo icyambere cyarimo impuguro, harimo n'impanuro nyinshi cyane, ariko yongeyemo yuko Imana yavuze ko Assia usibye nawe nabandi babyibwira. Mise mbona urakonje, nabonye usuherewe. So noneho bano mudukurikiranye mwihangane mubona mvuye mu kiganiro kubera iki nababwiye Prophet Byukura bagirane Noheli ntabwo agikora ibiganiro by'urusaku.
kuko hano ntabwo turi gukina muri ushaka urusaku najya Nyamiramba kuri stade APR na Rayon Sport birakina, ushaka urusaku najya mu isoko urusaku rurahaba. Ndashaka dutwara ikiganiro neza kandi nitugire aho dukomeretse, uruhande rumwe umuhanuzi simukomeretse nawe ntankomeretse, hanyuma atange message Imana yamuhaye nindangiza ngira icyo nongero cyangwa se nsaba umugisha mvuga ni murakoze. Okay, reka Prophete komereza. Cyambere muhanuzi w'Imana, Imana yatumye wenda witwa Prophete ariko dukoresha izina Hakiza kuko iriya pusi izikazenguruka hari utuye, dukoresheje izina injangwe. ngo icyo mvuga ukaba utakizi umbwira uti ibi ngibi urabeshya. Oya njye se ndindo kubeshyuza umuhanuzi, kimwe nkuko nanjye nta muntu ushobora kuza ngo ambeshyuze ndi umuhanuzi. Hari wagutumye yakubwiye ngo ugende ubwire umwana wanjye gutya, cyangwa se akaba ati genda ubwire uyu muntu ngutumyeho gutya, sibyo? Rero wowe mpa message nkuko Imana yiguhaye, nirangira ndacindinza ndagushimira, nkundi ngire gute ngende. Urakoze. Inyoni yitwa ikizu nicyo gisiga cyarika mu bushorishori aho ibindi bisiga bitajya bigera, kandi icyari cy'ikizu kiba kigizwe n'amahwa y'imishubi kandi giterera amagi mu mishubi. Cyakora iyo abana bagiye kuvuka nyina yipfura utwaya dukeya igashyiramo kugira ngo umwana avukire mu gashyuhe, ariko iyo umwana ameze amababa akiga kuguruka twa twoya twamushyushyaga nyina ituvanamo ikajya imuzamura hejuru aho umwana abasha guhumeka, yarangiza ikarekura umwana akavuga ngo amanuka avuga ndapfuye, nyina igatega amababa habasigaye metero 50 igasundurira icyana mu cyari, umwana iyo yituyemo imishubi iramujomba, iyo umujombye arwana ava mu cyari, yavuye mu cyari nyina imukubita imusubiza mu cyari, imubwira ngo guma mu cyari nubwo ari imishubi, isi ushaka kugurukiramo hari itopito igutegereje. Igumire mu cyari kuko nurengera imbago zishinzwe uzahura n'umuzima mubi, kandi umuzima mubi arutwa n'umuzimu. Igumire mu cyari kuko ubuzima nicyo ntazi. Uriya mudamu Assia mbere yuko uvuga ngo yakwambitse impeta, wowe wamwambitse impeta mwiyerekwa ni Imana yayimuhaye iyo mpeta, ntabwo ari yo Noheli yigure, ni Imana yayimuhaye mwiyerekwa ayambika Assia, kandi ngo n'ikimenyetso nuko Assia byabitse mu gitondo agaragara ya mpeta yari yahoraga yambaye yayikuyemo, bigasa nubwo nanone bibaye inkuru itrendinga cyane. Hakiza rero mwana wanjye, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Yesu Kristo, kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi uzabyigisha abandi bantu bo kwizerwa, nabo bazabibwira abandi. Nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abakineresheje wamwandikiye igisirikare. Umuhinzi uhinga ni ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto, ujye usaba Imana ubwenge izajya ibiguhishurira. Ujye uzirikana Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi agapfa akazuka nk'uko ubutumwa nahawe bivuga, ubwo ndenganyirizwa ndetse nkaboheshwa iminyururu nk'umugome, ngo ariko nubwo bamboha ntabwo ijambo ryo riboha n'iminyururu. Ngo nicyo gituma nihanganira byose kubw'intore z'Imana, kunagira ngo nazo zibona agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu gafatanije n'ubwiza buhoraho. Ngo kandi iri jambo ni ryo kwizerwa, niba twarapfanye nawe tuzazukana nawe,
naho tutamwizera wazahora ari uwo kwizerwa, ngo kandi amagambo y'amanjwe atari ay'Imana hakiza, ayo ntakagaragare mu kanwa kawe, kuko uri umuriro ukongeza benshi, kandi ijambo bahaye bararyamamaza, kandi rihinduka nk'igisebe cy'umufunzo. Muri bene abo harimo abo kandi ibyo ni wowe uri bufate ikaramu ugatangira kwiga kwandika i mutari kumwe, ukandika u mutari kumwe, ukandika o mutari kumwe, ukandika a mutari kumwe, urandika e mutari kumwe. Barakwitaza kubera ko igihe kigushize aho buri wese akureba, kandi igihe kikuzamuye wenyine, andi maboko warayibagiwe. Imana iravugana nanjye ngo iguhamagara, suko wari umeze, subira ku rufatiro hariya usenga Imana, wegera Imana iguhishurire iby'iminsi y'urubura ugiye kwinjiramo. Uwitwa inshuti yawe uramubuze, kandi uzabyibuke ko igihe cyaguhaye amahirwe ukayatesha agaciro. Ndabangarukirije aho. Urakoze cyane Nohe, ngira ngo message aravati agarukirije aho, yenda ubwo ari n'ibindi yenda azabikubwira kuko twicaranye no mu kiganiro. Yenda bwo ibakubwiye nibi ngibi ubyumvishe gute? Ku ruhande rwawe ukuyemo iki by'umwihariko ku bijyanye n'icyo Imana itumye umuvandi? Ndaza guha message Assia uwanyana. Okay, ntacyo reka tubanze twumve byo kurabagira. Abundi se yabivire inyuma. Oye reka turi kuri we nagira kuri Assia bwo nagakirigishwa turabikora dusoza, kuko wenda rukuntu biraza kugenda neza cyane kugira ngo tutaza no gutandukira ukibagirwa. Je numvaga yatangira message cyarimo. Oya message yawe yayitambukije. Yanjye ubwo yarangiye. Ya Assia arayitangura. Okay. Hanyuma icyo navuga, nge simfite uburenganzira bwo kugenzura ngo umwuka wera siwe wavuze. Simfite n'uburenganzira bwo kuvuga ngo iri zina ryanjye niwe siwe wagize ute, si Imana yarimweretse. Kuko ijya kuvugana nawe aho yarari sinari impari. Mu makosa natakora sinshobora guhakanya umuntu ngo si Imana yamutumye. Kuko iyo umuntu agiye kuvugana n'Imana, ntabwo Imana ijya ibanza kujya guca kwa Noheli cyangwa kwa Pasi ngo imubwire ngo ese nge kuvugisha Tewo, ese nge kuvugisha Mbeba y'inzungu, niko numvishije mwamwise mbo, ese nge kuvugisha Nibishaka Teogene. Ahubwo Imana ikora iki? Iravuga ngo none aha ndamanutse ngiye kwa kana kangiye kumuvugisha, genda urocinga ibi bintu nkuko mbiguhaye. Rero icyo namubwira umuhanuzi arakoze, n'abakunzi badakurikiranye ko mara arimo kuninura kunini cyane. Njewe mu buzima njewe nka profete bizokora bagirane Noheli, simfite uburenganzira. Simfite uburenganzira. Uri kumva? Urihakiza ntabwo uri profete. Tobe ene. Nakubwiye ibintu nibizama amatiko ndava mu kiganiro. Sinkunda ibintu by'amatiko. Buretse gato. Urihakiza. Nakuretse uravuga buretse gato niko nakubwiye. Sinakuretse ukavuga. Niba umuntu namuhaye igihe cyanjye nkamutega amatwi, yego Pasi nanabikubwiye singikora ibikaniro by'amatiko. Nta matiko. Izina nimba hari abaryemera ko niyitwa, we ari hakana akabyiniro bakwitira naka cyangwa se agasirino.
naka pasi niyo mazina baruye ku irangamuntu yawe ngiye kukohereza amafaranga kuri momo nasanga handitseho pasi bararihina ariko ni muri uwo mucyo akira mikrofone yawe reka tujyane nk'umuhanuzi w'Imana kuko hari impamvu mbivuze akira mikrofone yawe akira mikrofone ya kuraho kamera nje nkunda ibintu bibiri biciye mu mucyo kamera yereke duhanure hanura wowe njewe mvuye mu kiganiro hari impamvu buretse hari impamvu vuye mu kiganiro ufite nimero yanjye cyane ufite nimero yawe ndayifite nimero yanjye si yose yarayibonye cyane yabonye nsubiza ibintu ni bibiri nimero yawe irahari cyo si ikibazo nimero yanjye irahari hanyuma uramutse ugiye kuri mu oroshya kamere kugira ngo tujyane neza nta kamere ahubwo ndamushima ubuhanuzi nabwakiriye hanyuma njewe nyuma y'ubuhanuzi nta kindi buretse bibiravuga ngo ni mu buru ubwenge nzabareka uzabura ubwenge utese kandi wubaha Imana kuko ubaho iteka ari bwo bwenge buretse nkubwire ibintu byose wavuze natuje nabyumvishije message zose nazakiriye ngiye kuzisengera ariko yararyamye ninjoro saa 9 abona ubuhanuzi Imana ishimwe ejo yire ku muhima afite icyifuzo cyo gusengera Noheli reka mbaza samahani papa samahani uruha ndi gusubiza ndabeshya nibisha n'abantu bari hano buretse gatoya n'abandi bari hano barahari barabyumva uramutse ufashe nimero ya Noheli ntabwo wasanga handitseho ngo prophet ntibanasanga handitseho ngo byukura bagirana usanga handitsemo Hakizimana inyuguti ushatse wazihina ushatse wazitwara uko ushaka donc icyo nshatse kuvuga ndagushimiye nk'umuhanuzi Imana igumugisha ku bwa message umaye ngiye gusenga oya Nohe garuka mu kiganiro izo ni intege nkeya kandi na manota make oya garuka ubuhanuzi urabwakiriye garuka dusoza ikiganiro nta kibazo ese urashaka abagore bangahe kufite undi mugaragaze rero sibyo mugaragaze je mu kiganiro kufite umudamu ufite umwana w'umuhungu ibintu binyure mu mucyo w'imyaka 4 buretse gato nari mvuye mu kiganiro kubera ko nari maze kurangirizwa ubuhanuzi nabwo se ubuherewe ahangaho ubwo cyangwa nabwo Imana arabuguhaye kandi naguhaye umwanya ukavuga ati ndangirije none se ni wowe ubweretswe nona gato yanganiza kaje Imana idutumye iduha n'ibimenyetso byaho tugiye kabiri mbibutsa abantu badukurikiranye iduha ibimenyetso byo tugiye gatatu ikaduha ikintu cyitwa iki ibimenyetso simusiga uyu mwana Imana yakoretse imyaka 4 ugiye kumuhamagara hano aze ibyo mwitwa ikiganiro cyangwa se message haje mu cyambere cyiki cyisebanya cyuko nje ndi umusore uyu mwana nanjye nagaragara banjyane muri gereza so kubyara umva je ntabwo ndi umuhanuzi w'u Rwanda gusa ntabwo nterwa ubwo ko ndi umuhanuzi w'isi yose kandi Imana iranze aka kanya niyo nanapfa wabyumvishije aka kanya niyo nanapfa ntabwo nta muntu uzarama nk'iki giti ngo arambe oya ntazatura nk'umusozi ndashaka kumenya ubu buhanuzi nabugereho bw'uyu mwana ntabwo ari ubuhanuzi kuko ngiye kumudefanda ese urashaka undi mugore wa kabiri ko ufite umugore n'umwana w'imyaka 4 uyu mwana namugaragaza nicyo kintu ushaka nta kindi shaka udefanda ntambwire ibyo by'uwo mugore n'abantu baratwara araza bivuga reka ngire addition ishyira kuri icyo kintu yahangarishiraho addition ntabwo yavuze ko ari yewe nago hostinze reka nanjye ngiraho addition ahita asobanura ibyo yavuze waruvuze ko ikintu cyo kuzana ubuhanuzi washatse nimero za Assia wowe urazibura cyagiye uzana kuri kamera buretse gato aho buretse impamvu namwe utamuhamagara buretse pasi impamvu nemereye umukozi w'Imana ko azana ubuhanuzi kuri kamera ngira ngo yambwiye ngo mfite ubuhanuzi bwawe cyangwa se mfite ubutumwa bwawe ndamubwira wabumbwira inyuma ya kamera ngo hoya okay kuko nanjye nzi ko natigeze njya gushaka umuntu nkuko bivuze havuga nkisanga nabisize kuri kamera ndamubwira nta kibazo bashyiraho kamera umubuhanuzi nta nabwakiriye pe message nziza irimo n'imuguro ariko ahageza ahantu aragukorogoshora ateye ibuye mu gihuru havamo ikintu ndashaka kumenya ibi bintu umanika gati wicaye wajya ukamanura ugahaguruka azanyemo ikintu cyo kuvuga ngo mfite umugore leta y'u Rwanda buretse niyigeze insezeranya nta nuwandeze ko namufashe ku ngufu nta nuwandeze ko twabyaranye umwana nkamwihakana uyu mwana ubuhanuzi Imana yamuhaye bwarangiye donc ndashaka garagaze uyu mwana w'imyaka 4
agaragaze na nyina w'uyu mwana namubyayeho. reka tumuhakanye Ibi bintu tuguhaye akanya kuko ateye ibuye mu gihuru havamo ikintu kiravumbutse turakibonye. Profete Zakayo data ndagushimiye. aramugaragaza ntamugaragaza. oya reka tuza tumuhakanye kandi niyo mwabyanga nibirangirira. reka tumuhakanye Ndagushimiye data. Ijambo ryawe riravuga ngo ibimenyetso bizagendana n'abizera. Ndamushaka uwo mugore w'abana bane. tuza tumuhakanya. Respect. Haleluya. Ndagushimiye data. Umva hakiza we. Si ubwa mbere umbonye. Kuri social media ndakubona kenshi. Si ubwa mbere ngo ubonye. Ubwa mbere mwicaranye. Ubwa mbere umbonye. Kuba nicaranye nawe ni ubwa mbere. Ariko si ubwa mbere ngo ubonye ku isura. Noneho Yego. kivumbutsemo. Yego. Nawe urakibonye. Kandi Mva papa. tega amatwi. Reka tumuhakanya yasobanura ikintu kiwe. Ubu ni ubuhanuzi cyangwa Tega se amatwi. ubuhanuzi. Kuko ubuhanuzi yambwiye ko Reka sobanura. Banza utega amatwi. Sobanura reka sobanura. Niba ari umuhanuzi w'ibinyoma tumuhane. icyo nshaka n'umwana ndamushaka hano. Icecekere wowe. Reka tumuhakanye. Namuhamagare kuko aramuzi. Avuze ko umufite. Tuza umutima. Natuje. Mana ntiyaguhaye impeta wambika Assia wanyana. Nakubwiye ko nabonye iyerekwa. Ni mwiyerekwa. Ese ubundi mbere yuko nsubiza ubuhanuzi uri kuza kujajinga. Tega amatwi. Baramwumvishije. Nicyo nshaka kukubaza. Banza utega amatwi. Biragufasha nutega amatwi kandi ukumva ntiwumvirane ahubwo ukumvira. Oya ntabwo mbayeho kubera numviye abantu benshi. Sibyo? Sibyo mbayeho kubera Imana. Kubera Kristo. Uyu mwana baguhereza w'umuhungu w'imyaka 4 yagera mu biganza byawe kugira ngo umufate. Ukirukanka ugahunga. Nta hantu uzamuhungira no kuba witwaza ngo amategeko y'igihugu ngaho wasezeranye. Ndakwibutsa ko ababyaye bose batasezeranye. Ahubwo se umwana wa uri ngo bakunzanire muzane nta kibazo. Si umugabo nje nakaga umwana ari he? Naguhagarara ntabihakaniye hano. Ndabihakanye. Ni data warayabihishuye. Ndabihakanye. Hana abihakaniye. Muretse gatoya. Tega amatwi. Aha nari mugendane nabwo aho banza uvuge basi. Aravuze ngo ni data warabihushuye kandi yavuze ngo ubuhanuzi bwose ngeze gute message Imana yarangiye. Yavuze yacumbiki. Nakubwiye ngo ntiyasoje aba yahagarikiye. Wowe ugomba gutega amatwi. Mbibutse ko je navuye muri Islam. Ndari umusiramu nari Abubakari. Sengera mu nkorere swara mu giporoswari. Data biravanga ibitugu by'abapfapfa bikubitwa inkoni. Uvuga bikaba yategeka bigakomera. Yampaye impano ziri. Shirigitara nibisha. Oya ariko iryo zina ryiwe. Yumve neza. Umva papa tuza. Ndizo nzanira igiti hari. Ukintume njewe ukintume. Basije ni ciri igiti hari. Yarambwiye ngo izi impano z'umwuka wera nguhaye. Ntiwemerewe kurya, nta kunywa, nta tike, nta kibanza, nta nzu, nta modoka. Nicaye aha kuko Imana ariyo yanzanye hano. Yego. Abantu twese tuhaza tuva ko ari Imana nta. Kandi nawe Imana hari imbaraga yakoresheje kugira ngo ugere hano. Uyu mwana nahagarara imbere ya kamera na mama we unubundi uzabihakana. Kucyumva ko nzabihakana se. Ariko nuna nabihakana. Nubundi Imana izaba yashoje icyo yavuze. Ese wamuhama ufite nimero y'uyu mwana se? Reka twumve. Ari ibintu bibiri nshaka kumenya. Nanjye harakantu nagizemo akantu kadute. Harakantu kadute ngizemo. Uvuze ko ari data wabihishuye ubwo ni data wa twese nwaguhishuriye ibyo uyu mwana iri yerekwa rimeze gute ku bwa Noheli ko wavuze. Reka tujyane. Ntabwo ari amakuru. Reka ntabwo ari amakuru. Imana imanura dukora abantu mu rujijo kubwira iyerekwa wagize. Reka mbimubwire nabonye atabyumva neza. Ese wagiye ukagica. Genda ukicire. Afite abaje n'abaje. Wasanga materineri itangiriye hano. Komeza muhanuzi. Tega umva Nowe.
reka nkubwire rero ngiye sinyaca ku ruhande ubwenge ariko ikibazo cyawe ubwenge bwawe nawe ubushyiramo imibare mike reka nkubwire nako hakiza oya na Noheli dirikwiraga mu niryaje ese ntabwo wabibonye yose niwe yabonye yakureba momo umuntu uzi Zakayo izina Zakayo yari yururaga umuntu uzi Zakayo yego jewe wicaye hano aranzi ariko Zaka nawe rero reka nkubwe niba umuhanuzi nta nubwo simbyihimbazemo umwana niwe nshaka uri kunyobya navuga ki umwana nyene umva haki orohamo gake ni Hakizimana okay Hakizimana no Hakizimana warebye muri momo nta kibazo inyuguti nta kibazo iyo momo ntizanyigisha ubwenge bishaka ngo yamenye izina ryanjye Imana yaguhaye izina ryanjye nta kibazo uri profete nta kibazo uri profete Noheli Hakizimana muri hawe wasanga hari ukuntu byagenze ukaba ari uko byagenze umuntu nakubwira bibaho nyine nashaka ese zakarakoze hahise hawe hahandi twagarukaga cyane urabizi okay sinabyemeye nta kibazo hakiza we zanjye za cyane narazemeye nzisabira imbabazi ndabatubwa mpabwa imbabazi ikindi nabwiye abantu utarakoze icyaha ninde kabiri imbabazi z'Imana zashize mu rusengero basigaye mu basoka umva hakiza reka twumve umuhanuzi Zakayo kabone nubwo waba uvuga ngo uyu mwana w'umuhungu w'imyaka 4 si wowe wamubyaye ugasanga so wa mwana si wowe uzamwishyurira ishuri sinanamuzi ndakwibutsa ko ntabwo muzi nyuma y'uyu mwana na mama we ntabwo umwana umuzi nubundi bagiye nega amatwi ntabwo uri kumva icyo nshaka kuvuga ndi kukubwira ni kabone nubwo wowe nka Hakizimana utakumva ibi bivugiwa iyi si showbiz noneho nyuma y'uyu mwana original hazaza abandi noneho bakubwira bati n'uyu udafite bavuga n'uyu akira fata mu biganza bye nkubwire akira ngo tumushime nikubwire ndaza kubanza kugusengera uzi impamvu mu biganza nagusengera oya wowe amajide black waramubwiye ngo napfuka makubwira ngo iki unsengera njewe ese Imana yagubyihorere nikubwira amazina ubyihorere imitikanyereka no nyambika ikakwereka izina se wamwisizina uretse gato buretse wamwisizina ari uko Imana ikora wamwisizina buretse gato ejo iminota buretse nyine gato 3 cyangwa se 2 avuge nishira nanjye mvuge karera atangiye ari mu murongo muzima w'imugure nkumva koko Imana buretse gato ariko agashiramo amagambo y'amarangamutima yiwe nditonda sinababwiye sinjya muri biganiro by'amatiku nkitonda namuhaye umwanya ariko reka nkubwize ukuri bwari bwize butamenywa na benshi reka tumuhakanya none wasoze buretse gato uyu mwana niba wo mwiye yavuze mwiyerekwa se hari mwiyerekwa ni mwiyerekwa yavuze ubwo ari mwiyerekwa yego ndacururuka kuko avuze ngo iki ni data wamweretse ni ibintu by'Imana nabyuba kuri umuntu kuko buriya isfobye yerekwa ry'umuntu nawe iryawe ntabaryemera ariko reka nkubwire ejo hari ikiganiro mwakoze ngira ngo niba ruhari ni gakire hari ikiganiro cyabaye mbona umukobwa ntazi kuri kamera oya kuri kamera ni Samu wamukoresheje Samu nako kwa Kamana ngo Noheli nanazi ngo Noheli ngo yatsuye iwanjye ngo arapfata ndebye isura mbona ni bishyashya mbona ni bishyashya erega burya gato namaze kumenya ko Imana izamuye umuntu hari n'intambara zihaguruka zimuhagurukiye ubu narabivuze kandi ibi ngibi uje gukora narabihanuye mu minsi yashize ndavuga ngo hari umugabo ugiye kuzaza bazazana amavideo bazazana abana bazazana abagore bazaza bavuga ngo si Imana yantumye bazaza bavuga ati ni umudayimoni bazahagurutsa byinshi bahanure za gereza bahanura imanuka ariko ndavuga ngo nzahagarara n'Imana yantumye umurindi yaravuga ngo niyo yaradukomerekeje iraduhonda ni nayo izatwomora nkwibutse neza ko niyo waza uvuga ngo Noheli wowe urapfuye uza abantu batuvumye
uza abantu bavuze ngo tuzapfa asa n'abambere wabupfuye uza abantu bavuze ngo naho tuzigeza mbivuge ngiri muzima sinzigera nemerera umuzimu ko yicara ku ntebe y'Imana mbivugiye mu kiganiro uzi impamvu mbivuze zamura kugira ngo n'abantu bose babibone uzi impamvu mbivuze iyi Imana ikuzamuye hari n'abantu bahaguruka ngo bakurwanye rero rwose ibi ntago bizankanga nushaka kuvuga ati Noheli wagapfa urapfuye rangiye itera rwoba ry'abazimu ntago ngiye njya ndi hagaciro icyakora harimo mu byo wavuze watanze message y'Imana ari kugera hushyira n'amaranga mutima yawe ese Assia yagusabye ngo mubere umwavoka icyo ni kimwe ese kutanzaniye yere kutarabona ntaraca kuri kamera mu by'ukuri muvandi singwakana ko utari umuhanuzi sinanahakana ko Imana itagukoresha ariko yavuze ko yagusengeye bitewe na situation yabona mbabarira sengero z'abantu bari hano hanze bakeneye amasengesho nawe urimo nanjye ndimo none se ni kuki yabonye yerekwa rya Noheli wenyine nuko ari we yasengeye bitewe na situation yabonaga mbeba y'inzongo humura urazamutse ngaho avuga barakumva urazamutse niba ari hita ushaka yibone gusa jya uvuga ibintu we gushyiramo ngo ni Imana yakweretse umwana w'imyaka 4 azaza uyu mwana utarajeje bundi amare kubona ikiganiro ngo nyina aza yasaza avuga ati uwo nguwo yaba anumva abari kuzuri kubakana bo kwaruti buretse naze ADN zirahari sindu umukene ku buryo natabura kujya kugira gute cyane naribura kugira ngo twapimisha umwana ariko nawe nataza uzapfuka amahanga ngusenge cyangwa uzaryama ngo kubita ibiti kuko ibitugu by'abapfapfa bibiri ngo babikubita babihata ibiti kumwita umupfapfa mbabarira ntabwo nigeze ngo mbabaye inzungu wa mupfapfa ntanze urugero rwa Bibiliya sinjya bivuze na Yesu sinanatukanye Yesu aravuze ngo mugirire ngunzu ngo ni Herode ngo data arakora nanjye ndakora kabiri yabonye abadayimoni bari muri Petero aravuga ngo mvi nyuma Satani suko yaratutse Petero ahubwo yarabonye umubi yamwinjiye abari wacyaha kandi ubwo njewe kwe murabyemere suko mbaye muri nanye sinuko nsinzwe mvuye mu kiganiro ndashoje ibyo nagomba kuvuga ndabivuze wasigara nk'umunyamakuru usasira ibintu byawe wasigara uvuga ati aramwaye wasigara uvuga iki birakureba ariko wagenda wagira hari akantu ushaka ko twitsaho ukumva ukanu k'umwana ntabwo arakumva vanze unyumve uwo mwana agenda amukwereka kujyana kwa nyina mwanyereka iyo meta nawe waheruka muyereko iyo meta yinyereke yaritanze ko hazaza umwana kadutegereza ubuhanuzi bwemeye bwasohoye nk'uko mutegereje ubwo nahanuye nawe iyo meta nitaza bizagenda byose niyerekwa iyi meta nitaza hari icyo ya Assia hari icyo namaze kwemera ndavana ngiye nka Noheli ubwo nzaza ngo Imana nkorera yaranshutse buretse gato buretse w'intego umutego banze mubaze wese azakora iki ntabwo ibintu by'Imana babibetingira bro rero nshatse kuvuga aha twaje muri waraza no mu bisigo waherekane nkumva na umuntu kirazira kumucyo bangikana n'umwijima umucyo ni umwijima none se aravuga iminota ingahe mbeba y'inzungu butumwa Imana yagwaye nubwo ngubwo ngo nsoze ngiye gusuza pasi ndashoje bundi mbeba y'inzungu wa mayanga yangaza amarabika ukabyara we namuhaye angahe wowe naguhaye umva ngiye banze nyumve Hakizimana we ngiye mva nkubwire rero ibintu ni bibiri ngo urutonde rw'abanyamakuru dushobora kuba twarakoranye ntabwo mbakeneye ngiye nice umeze nka mutabazi tega amatwi urugero tega amatwi simbe jo bundi aravuga ngo Noheli ngo yisimbi ngimamagaye ni kuyavuze ngo yisimbi impamagaye ngo mba numva nishimye ngo n'igihe ngo n'ikindi kinyamakuru cyitwa ngo RBA ego ngo mba ngiye kuzamuka ndamubwira ntuzamera nka Herode uzapfa ujoginyo nje mvugisha ukuri noneho mbisubiremo kubera ko icyubahiro cy'Imana mwarakimye Imana murakizana mugishyira mu mitima yanyu mwega muvuga ubutumwa ngo mwamamare ntago muvuga ubutumwa ngo Yesu yamamare iyo Mana niba yarambeshye yereke zansange vuga ati waraje urambeshyira ndaguhannye witwa Noheli iyanku yicangugo ikanyambutsa Nyabarongo ikanzana kuri izi kamera ikambwira ibyo bintu pasi izamane atira mikrofone mwihorere ntambutse message discipline mu kiganiro buretse gatoya pasi discipline ziraba ariko reka nkubwire reka nyine urumva pasi hari ukuntu umuntu areba none ngenda shaka dusoza ikiganiro ntabwo ari wagiteguye nyina hostinze ikiganiro nagusanga nyine munyemerere basi umpe iminota nawe wenyine se
nagwamaga kuva sangaye umva pasi tubwire reka tumuhakanya nidusaka dusoza ariko aho umuriro bawucaniye niho bawotera aho umupira warengeye ni urengura sibyo kandi Noheli cyangwa se Hakizimana byukura profeta ukanukongera waragakunda profete Noheli ako kanagakunda utazakayibagirwa vuga ngo Imana imbabarire nkubwira impamvu ugiye gusaba Imana imbabazi mu kiganiro wavuze ngo nturi profete mukanya ati profete nta kibazo none Imana irabikwemeje aha ngaha ubwo utangiye kunyemera nk'umuhanuzi njye sinigeze nkupfobya ko utari umuhanuzi aho turabijyanamo neza none se reka nta kibazo tubwirizwe n'ubupfapfa basi tubwirizwe n'iki n'ubupfapfa ntabwo ndi umupfapfa ntago ari ko mvuze ntawe nuri umupfapfa tubwiriza nk'abana b'Imana tureke kwigira abantu nta kibazo ndavuze nta kibazo je bibiri ni mubizana amafaranga nzi kuvuga ariko ninje mwifuhe ry'Imana nanagukubita kuko reka nkubwire Eliya ku musozi Karumeli ngo yazame abahanuzi baba yarabagejeje uzibine bakoreye ndakurahiye da iyo bigeze mu mwifuhe ry'umurimo w'Imana iyo bigeze mu mwifuhe ry'umurimo w'Imana ntabwo nasaba mwijungu nkomange ngo mbabwire ngo muramaga hucya ndiho umuntu kubera iki umva impamvu Elisa ajya guhagarika imvura ntiyagishije inama iki Imana rero tubyoroheranemo neza niba ari yerekwa ryatambutse sindi gipfa amatwi nta nubwo ndi sahurida na sahura Imana yaramuhinduye arumva ariko utongera kunsesereza witwaje ngo Imana ni wongera pasi mume basakanya nambutse message ngo tambuka message muri tunasoze tureke nabagirane ibindi birakomeza nyuma ya kamera ndabona umuriro waza kujya gufasha bwo gusengera ntabwo mfite umwanya wo kwiringa oya niriya ndirimbo yawe dukeneye kujya kuyivuga herega iriya ndirimbo ni nziza cyane nayikunze shaka ko turavana tuyivuze mwiyambura ishyari mwiyambura ubusambanyi mwiyambura igomwa mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza niba koko mwarasogongeye mukamenya ko Yesu agira neza mumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranyijwe rihindukira ikomeza imfuruka mwiyambure ububi busaze mwakirana ubugwaneza ijambo ryatewe muri mwe ribasha gukiza ubugingo bwanyu atari ugupfa kumva gusa kuko uwumva ntakore iby'iryo jambo ameze nk'umuntu wirebera mu ndorerwamo yaba akigenda akibagirwa uko yasaga mama Assia cyangwa se madamu Assia message yawe niye waretse tukamwumva uretse gato ngiye yerekwana ritambukije kuri kamera noneho nk'umuhanuzi Imana yabwiye kandi ukaba ufite nimero ya madame Assia yayimuha agaca yimvoga isakaza kuyimwihera jewe ntabwo ntwara umuntu ubuhanuzi yahawe uko butambutsa kandi kukubera ko karimo papa yuka wabyuka madamu mama pasteur mama Assia mama Mana yambwiye ngo ugoswe n'ibibumbano bidafite umwuka niko Imana yarayimbwiye Imana yambwiye ngo ugoswe n'ibibumbano ariko ibyo bibumbano bidafite umwuka Imana irambwira ngo ibi bibumbano bitonze umurongo imbere yawe ni byinshi byose nta na kimwe kivuyemo bimenekeye imbere yawe byose nta na kimwe kivuyemo bimenekeye imbere yawe byose uko ari bitandatu nta na kimwe kivuyemo bimenekeye imbere yawe uvuye kuri ibyo bisate wahuye n'indyarya uhura n'indyamirizi kandi ziri mu murimo
ikimenyetso Imana yampaye nuko bashaka kukwimika hariya, ariko aho bakujyanye naho ni mu bibumbano byarangije kumenagurika. Ntukirebe uko kireshya, uko kivuga, uko kigenda, uko kimeze, nacyo cyaramenaguritse, nta mwuka wera kirimo. Imana yambwiye ngo ceceka, kugira ngo udafasha abakuvuga kwivuga. Icya kabiri, ubuzima Imana yabwubatse ukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe. Nta bukwe buhari, nta fiyanse uhari. Cyakora uzabona impapuro byanditseho. Nusoma bizajya bimera nk'ibibambwe, kuko hari aho Imana ikujyanye kuba uhuzeho agahe gato. Niko Imana yavuze. Nubisoma bimeze nk'ibibambwe, kandi Imana iguhaye ahandi hantu ugiye kuba wikinze agahe gato. Kandi wegera Imana iguha ubwenge. N'ikigendanye no kuvuga ceceka, kuko Imana ikwigishije umuntu. Niyo message. Urakoze cyane Noheli. Soza hari indirimbo ngira ngo tunavuge tunasorezaho. Imana igumisha Prophet Zakayo, nyuma y'iby'Imana nta kintu cyatwongeraho. Abwo reka twumva akantu. Kini gitambo cy'amaraso nangiye kuzanaho, ariko hari titre iravuga iti Noheli akoreye indirimbo y'urukundo Assia wateonjeri mbega imitoma we. Iraje kukurire hibyana iraje kukurire hibyana iraje kukurire hibyana iraje kukurire hibyana aho narinuye ntabwo ariho nyituye, Yesu yarayimuye ntabwo ariho nyituye we. Aho narinuye ntabwo ariho nyituye, Yesu yarayimuye ntabwo ariho nyituye, aho narinuye ntabwo ariho nyituye, Yesu yaranyimuye ntabwo ariho nyituye, aho narinuye aha ndi mu kiderenga, aho narinuye mu mayibobo, aho narinuye ntabwo ariho nyituye, Yesu yaranyimuye ntabwo ariho nyituye we. Aho narinuye ntabwo ariho nyituye. Benda kugira ngo dusoze, Imana igumugisha cyane. Yiri ndirimbo washyize hanze. Kuki indirimbo bavuze ngo wayikoreye Assia wa Theogene mbega imitoma we n'imitima itagira umubare. Bambe. Iyo ndirimbo Comment reka numva icyo zivuga. Wow, haleluya. Iyi ndirimbo ni nziza cyane rwose, Imana ikomaze ikwimure. Uramba ni comment bagiye baguhereza. Yego. Ahubwo reka nkubwire pasi Kagira inkuru. Zakayo Imana imumugisha buriya ibyuma biratyazanye. Ese nahakana ubuhanuzi. Yego. Sinahakana ubuhanuzi, ibyuma bigira gute biracyazanya. Imana imumugisha, ariko nawe hazaramo akantu azaramo utuntu tw'amarangamutima, utuntu two kujya twa turi yewe ni n'amarigode bugaye bari amarigode niba ari ibiki ibiri bya bindi nyine byo kugenda avuga ati cyakora Zaka uza abantu banyanga, uza abantu bari bamaze kunyanga bagiye gukunda n'ikimenyimenyi. Bamwe baraguvuga ati Zakayo comment, baravuga ati Zakayo niwe muhanuzi. Abantu banyangaga bari kuntukana, bari bazanaga abana bavugaga nabo bakobwa n'abaki bose. Zaka
ishyigikiwe n'Imana. Kabiri mpagaze ku ijambo Imana yavuganye nanjye. Icya kabiri yakubwiye ngo iki uretse gato, icya kabiri iyo abantu baguhagurukiye, Herode naguhagurukira akaviri akaza kukurwanya akaguhagurukiriza umuntu witwa Yuda wo kukurwanya, Imana izaguhagurukiriza Simoni ukuruhura umubabaro. Harabo wakubise, harabo wakubise nawe. Naramaze nakubwiye ngo sinjya nshyigikira amabi. Naranihanye ibyaha byanjye narabyemeye mbese Imana imbabazi. Sawa, noneho sasa reka nangariza abanyarwanda muri rusange yose noneho impaka zishe. Yes, kugira ngo igiseje mbe nyiretse. Ngiye gusenga nkuko ambwiye ngo ngiye gusenga. Kumvira ibintu bitabo. Ngiye kugira gute? Gusenga. Icya kabiri kuri yisije y'ubukwe muhora mumbaza. Urayifunze. Ntagari wifunga. Buretse gatoya. Numvugiremo. Kuri yisije ngiye gusenga, nzagaruka ntangariza abantu icyo umwuka wantumye yambwiye. Nyuma yo gusenga. Yego, nzaza nyuma yo gusenga nkuko ambwiye ngo ujya gusenga. Nzaza mbabwire icyo umwuka yambwiye. Umuntu wanshaka ni 0780 52 90 hanyuma Imana ibamugisha murakoze. Ciao ciao. Reka tureke naza kayase. Icyo nzi Dusenge dusoze, sibyo? nuko uzakorera Imana wowe. Aranayikorera. Nayikorera. Wowe uzakorera Imana. Wowe prophet turabona wakicara n'umupagani mu kiganiro. Maze na Majide Baraka ejo bundi warabwiye ngo pfukama. Upfukama nawe ngo usenge. Njyewe niba urabwirije umuntu umupagani napfukame ni gute upfukamisha umuhanuzi? Hoya bivuze amavuta yawe ntabwo yemewe. Impamvu ni iyi. Niba umupagani yaranze gupfukama umubwiye ngo pfukama. Imitima yinangiye se. Imitima yinangiye. Bakubitanye na Sawuli amaze imyaka 38 ibiki. Abimitima yinangiye. Nimba yaramubwiye ngo pfukama umupagani aririmba indirimbo z'isi napfukame. Wowe urame ngo pfukame aba muvandimwe. Ntabyo gupfukama biri aha. Nzapfukamira Uwiteka Imana. Nta kibazo. Sawuli yamaze imyaka 2. Winege byasa hari igihe cya Sawuli, hari icya Dawidi, ikindi gihe cya Noheli. Wahuye na Sawuli mu myaka 38 yari yaragiye Samariya. Agarutse yarazi ko reka dusoze nta bintu by'imaka bihari. Gusa gahunda message mayi niyo gusenga. Ngiye gusenga. Reka duharisha. Kandi reka nkubwire arambye ati genda usenge. Mu magambo yose yamabwiye. Umusemo gusenga. Gusenga nicyo usenge kandi usenge cyane. Nkuko bivuze. Ngiye gusenga kandi ndasenga cyane. Kandi mu gusenga haravamo ibisubizo nibazaga, harakemuka ibyari byaranze. Amen. Hanyuma reka mbwira abantu ngo ngiye gusenga nkuko umuhanuzi abimbwiye. Nyuma yo gusenga nzagaruka kuri kamera Imana ninumaho. Nitananumaho nzaba niyicariye ntuza. Okay, ngaho reka dusoreze cyo kiganiro usenge. Ariko ku bantu bashaka kuvugana na Prophet Zakayo nyire ngo atange nawe nimero ya telefone. Biraza kuba ari byiza cyane. Gusa jewe ntazagira umuntu umamagara ambwira ngo muhanurire. Cyakora nagusengera kandi ku buntu. Cyane cyane abadamu batabyara. Ya 078 05 36 745. Turagushimye Imana yo kwizerwa. Witwa ndiho kandi uzahoraho. Uri Alpha kandi uri Omega. Uritangirira ukaba niherezo. Umuburo wawe ni mwiza. Hari ibyo nungukiye mu kiganiro. Hari n'ibyo muhanuzi yungutse. Amen. N'abatuye isi bose hari ibyo bagiye kunguka. Abari bungira inama baho umugisha nziza. Hari abangira inama yo kuvuga ngo komeza usenge nkuko umuhanuzi abivuze, kuko tubeshejweho no gusenga no kwizera. Ijambo rya riravanga nituguma muri wowe, amagambo yawe akaguma muri twebwe. Tugusaba icyo dushaka tuzagihabwa. Nago twabaye icwende cyangwa se ntago twabaye akahebwe, kuko Mana imitima yose niyo basha kuyimanaging ikakumvira. Managing umutima wanje, managing umutima imitima y'abanyarwanda n'abatuye isi yose, managing umutima wa Zakayo nabi wabo nabiwe. Urakoze ko n'abanyamakuru baho umugisha kubashyigikiye mu izina rya Yesu Kristo. Nyuma kuvuga ngo tujye gusenga na kimwe twarinzo tugiye gusenga. Amen.